Asiya Hassan TV Official in association with Muhitinzi. Murabibonye ahantu byanditse hakuno. Ure filime tangiye gake gake bucece mu gace. Abasirikare bipampye King Platinumz sinderibuye director go bana, urutoki ruba ruri mu mbarutso ibyo bakora byose. Urebe filime witonze, mukore subscribe, share, comment, iki byose, ubundi mbahereze n'izindi zirenze vuba cyane. Batamo hakuno dutangira isheni, bashyiraho akanyama gake gake bucece tu hakuno. We rebe wari uri kwishyirira akanyama gake gake kumwiyenza, dore icyanwa do cyabuze urwembe. Filime bahise ngo iki? Bahise Ruharwa. Iyi ni episode ya mbere kuri Hassan TV Official. Mukore subscribe, share na comment hakuno urebe, ubundi nta filime mbi nzabazanira. Gusa abana ibyo bakora byose urutoki ruri mu mbarutso do. Hey! Gake gake bucece. Ni gereza irindwa n'abasirikare kugira ngo ubone ko abantu bafungirwa n'abari ibyebe bidasanzwe. Ubundi izindi gereza zirindwa n'abasiriveya. Hakuno ngo barimo ashyiraho akanyama gake gake bucece, ari isheni, ari mu iroza yimereye atyo do. Hey! Kwishyiraho akantu gake gake bucece, izindi mfungwa ziramuhabuka zikabanza zikigira no ku ruhande, akabanza gashyiraho akanyama tu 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 tu. Dore ubwanwa do, aya ni uruzitiro rw'irimbi. Gake gake bucece, urebe filime witonze hakuno. Gusa abantu bose bafungiwe muri gereza sha ni abarakare, ni abaribwe sha do. Nta ubundi igihe navugiye ubu ndavuga ibiki? Nta jambo baravuga ndaho. Ngeso ntirara bushyitsi koko. Kagabo mfite ukuntu kaza kakamedita, kaba gatuje kari pose, kaba kari pose. Umva wakintu. Musa. Uriya musaza afunzwe imyaka 200 azira kwiba zahabu z'umukire. Ngaho afunzwe imyaka 200. Ngo kugeza nimba ari yakatiye, nimba ariyo bamaze kumufunga, azira kwiba zahabu z'umukire. Kandi buriya umukire shawe kirazira kwiba umukire, buriya umukire rega no muri gereza yaguhiga yakakwica. Tugatama. Koko. Katurabura ahantu ziri. Kakariya kaniga tugatemo katurabura ahantu kasize gatsimbye boro. Ukuntu uvuga uti nje ariko ubu nanjye gaheze uko ndaha do, umuntu amaye miliyoni namufungirwa imyaka nk'itanu hakuno. None ko ntazo nzaba nkoreye, ntayo nzaba nkoreye. Aje hakuno umugabo baje gukinira we za filime yatangiriye, urebe ari pose we, turi sura duto to to. Nk'ubu nkwishe iwaba wizize kweri. Fata hakuno to rebe uretse poko, kura amenyo igipfunsi kimwe, undi usubishaka ninde? Twihetere twihetere to. Hey! Musa Musa za kuri cya kigoryi we, nibwo bari bagushutse cyawe bamutama nawe bamukubise ikibuno cy'imbunda, umva inzogera mu matwi do, umva ubuduha bagukubita ikibuno cy'imbunda ubwonko bukakushabuka. Sasa barakwereka hakuno. Bari bamubwire icy'ingenzi hari uwaje hakuno aza gutereta muri gereza. Rebe kuri ibishoboka byose umunsi hanze. Yaje gutereta, wumve diro, yaje gutereta ati ndashaka mukora ibishoboka ibyo ari byo byose uriya mugabo mu munsorere hanze. Nari bituraza kumuta kuri list y'abagiye gusohoka, ubundi azagera hanze mu minsi mike. Rero bitewe n'umwanya wanjye muke ngira, wumve urabona kujya nkora nza hano bikungora, ngiye kujya nohereza mu barinzi banjye. Arindwa ni ninja banzibona wagira umwanya muke abakire si abantu. Sasa niki cyatuma wiba umukire akaza no kugufunguza? Ni ikibazo. Ibaza ariko nawe kurya umuntu akakwigiraho n'umwana mwiza agashaka uburyo uva isheni. Abafite amatwi yo kumva nimwumve. Numvisha amakuru. Hakuno. Yuko bagusize ku rutonde rw'abantu bazahabwa imbabazi. Nibyo. Ese buriya ntabwo umuntu yakeka ko ari akagambane ka wa mukire? Sasa hakuno Myinshi. bisa nkaho zahabu zariwe zitanariwe n'umwe we hano, bisa nkaho ari abandi babiziranyeho. Uriya mugabo, Wumve. Hari amakuru nagiye numva yuko yashatse indwanyi zizaguhiga numara kuva mu gereza. Ndabyiteze cyane, nizere ko wafashe amafoto. Hari agapapuro nari nakuzaniye kazagufasha nusohoka. Rebe. Kazagufasha nusohoka. Bamuzaniye agapapuro hano kariho amakuru, nasohoka nibwo kino kigoye. Isaha zirimo ziragenda, mwabaginga mwe kire musubira isheni. Niyo waba uri kuri lisite y'abagiye gusohoka, erega uba utarasohoka, cishwa hasi. Gusa hari amakuru bamuzaniye, basigaye bamuzaniye amakuru ari isheni. Zahabu yariye zahabu z'umugabo utaribwa, kandi baravuga ngo bad boy buriya wamurya utwo ariko ntiwaduheza. Hakuno urebe. Ikindi kandi, wa muhungu watwibye zahabu yafunguwe. Sasa tayari agisohoka isheni, amakuru bahise bayazanira boss wa murara watuririye boro yasohotse. Konti yawe, tegura ba basore. Tegura abasore, nkwereke utuntu tujya kwikorera, kiriya kirara tugitemo, rebe. So noneho reka bikurikirane. Ize gutya, sohoka hanze. Umusore uri hano, boss aramubwira ati: "We ntegurira abasore." Gusa umuraro ugiye kuva isheni wavuye isheni nawe arabizi ko hanze ategerejwe. Tegure. Arabizi ko bagiye kumuhiga uko byagenda kose. Nyina yabonye. Amafaranga yanyu arahari sha, mwe mwitegure mbere ukuntu tugiye gukora akazi. Bakoze ku basore, baraye babararitse, si babyita kurarika abantu. Hakuno bukeye bwaho, tugarutse ku munsi ukurikiye, hari imodoka yari iri hano, urebe. Kumbe hari umuryaka ariho wibereye imihanda, ari guhiga ikiyede cya kibiriki tu. Umujangweri mbona bihita, uramubona, ariko hari yaje yiruka igitaraganya, sinzi n'iki byose. Hakuno ne filimi gake gake bucece, uyu arayibona. Hey! Arayibona biramucanga. Iyi ni umuryaka ariwe yikoreraga hano, nimba ari mu birombe by'amabuye, biramucanga. Zamuka hejuru, hari yaje yirukanka mu birombe by'amabuye ahantu utamenye wagwani ngo bimeze bite. Rebe hakuno. Hey! Uyitwaye imodoka harya nayo ngiye kuvuga ngo kibuno mpa amaguru, ubu ni kibuno mpa amapine. Hakuno to. Hey! Yirukanka, sinzi impamvu bari kwirukanka gutya, ariko turaza kubisobanukirwa. Vuyeyo hakuno, kumbe do abarimo, dore igikoresho do hakuno. Umukire uwo baririye zahabu ziwe baramuriye, kandi buriya kirazira kurya umuntu ukomeze unamuri hafi. Buriya n'urya umuntu ujya unamwica bihuriremo, atazabona nuko agukurikirana. Rebe hakuno, agendana na escort y'umukobwa, ariko nanjye washe aka kantu kagezweho, naje nanjye shambereke. Ubundi njye ndi umukire, ikintu mbura ni kimwe, ni amafaranga gusa. Rebe hakuno, agendana na escort y'umukobwa, afite umugabo hano umurinzi ufite ikintu cyitwa imbunda, rifle, igikoresho. Wowe kumbe hakuno cyawe uri gukubitwa, uyabireba biramucanga, ari kumva igipfunsi poko poko, iyi kubita igipfunsi hahandi udashishuka intoki, ari uri kumukubita. Wibazeho ukuntu aba yakugize intumbi poko, kura amenyo. Ubu mwumva mwarampesheje? Ngo mwarandiye kandi murambese. Ibintu byawe bibi. Ndewe. Ni ukuri kw'Imana, zahabu zawe ntabwo tuzi ahantu ziri. Gusa barara nabo ntago baruka, nta nko kwiruka. Boss pfuye ntari ariko simfana ubukene, nazagera mu ijuru se ngasanga kwinjira bisaba akantu, nkaba narabuze isi nkabura n'ijuru tu. Hey! Nzabura isi mbure n'ijuru, njyewe ntibikunda cyawe. Kura amenyo do koco, kura amenyo, kubita ubuduha bukagaruka mu matwi, icyo bita kugukubita ubwonko bakabugira igikoma. Cira ikirembe cye, urapfuye. Bose barikanze. Uwo ni boss ucira amaraso pako, kura amenyo, kubita iryinyo rimwe bita isarabwayi, sorry, ibwene rikavamo. Hakuno urebe isheni, hari uwaciye isheni, hari uwagarutse mu gihugu. Iyi sheni uyiciye ubundi uvanayo n'ibintu byawe byose bagufunganye. Sohokanye umuheto, genda yambaye ibintu by'igenda utamenya. Ako boss, iyo mikino muri mu bundi tu, iyo mikino muri mu bundi vipi wagwani wasoje ibintu fire. Hey! Umutwe umujagwera umuryakari harimo abibona, biramujabuka, ubutaka buramujabuka, kiramurenga, kirenga umufana, ndapfuye. Ari kukubona rero babonye biyicira umuntu nawe ntibagusiga amahoro. Tu zamutse ahirimanga atyo tu. Hey! Uhaye misiyo yo gukurikirana abantu bose bafite aho bahuriye n'ibura rya zahabu zanjye, uhereye kuri umwe kugera ku wa nyuma. Kuva ku wa mbere kugera ku wa nyuma, buri muntu wese wakoze kuri ziriya zahabu mukeneho kopi, wereke utuntu nikorera. Ukore subscribe kuri Hassan TV Official, ubundi mbere ukuntu tugiye kubigenza iyi seri zayo bahari ndende, aho wazayo bahari ndende. Mukore subscribe, share, comment, iki byose nkeneye kubyumva. Kumbe wa mugabo TV Shani do cyawe uretse TV Shani, dore uwo bahuye bwa mbere akivi Shani zahabu baramuzinga buretse do. Uretse urebe filime neza witonze, gake gake bucece do, baramuzinga bamushyira hasi, nawe ntajya hasi. Zahabu yari umenye ari zahabu nyinshi cyane. Buretse poko, buretse do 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 do, buretse do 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 do, kagabo kamutama biranga, gashyira ku ruhande, buretse basubiranamo, kura amenyo do, taragera hasi muparika atyo, buretse aramubura, aburira mu myotsi. Bukinga agiye he? Bukinga agiye aburira mu mukungugu. Mutamo buretse gusa kagabo yaramubuze, uko yakamubuza undi amukanguza umugeri, buretse poko bafu barazimena, kira gutya swata akizwa n'amaguru. Ukuntu ubona ibintu utazi cyangwa ugakizwa n'amaguru, buriya nubona ibintu wanabipira mu gihe ucika inzira z'ikigendwa. Kura poko bamutamo uretse urebe filime wowe kagabo kabasa ubutumwa do do poko amurenze umusozi, amurenze imanga. Hey! Nta mikino, buretse urebe wowe futu amurenze umusozi. Hey! Mugabo si ubutumbi, amurenze umusozi. Nyagasani biramucanga kirenga umufana. Urebe nzaza dukomeza na episode ya kabiri, yari episode ya mbere, sibyo? Mukore subscribe, share, comment, iki byose ubundi turye show.